Ndi Papa Sava. Ariko si uyu mugabo ko ngonga kugongara, ariko si ibinikira aha ntiyahagazwe koko. Umuntu araza akaza agonga abantu nta no gusuhuza. Aha ye. Marigari! Ni iki se? Ibido yanjye yari iri ahangaha iri he? Ngo inki? Ibido yanjye wayimuriye he? Ibidosa bwoko ki? Iziri aha ngaha zose, izo siri gukomanya hari itari yawe irimo. Ndakubaza, ibido yanjye yari irimo imari yanjye. Ndimba, uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki, Ndimba? Ibido yanjye yari irimo. Ntumbwire ko iriya jerekani ari wowe wayihagarikagamo, Ndimba. Nayogeje, nayishyize hamwe n'izindi, ariko ntumbwire ko ari wowe, ntumbwire ko ari wowe. Umva nkubwire, Marigarita, reka kunshogoza. Ibido yanjye wayishyize he? Ntabwo Ndimba uwo Ndakubaza, wayishyize he? Ndakubwiye ngo niba ari iriya bido wihagarikagamo, ari wowe wayihagarikagamo, nayogeje neza, nayishyize hamwe n'izindi. Umuntu w'umugabo yihagarika mu Eh, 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 eh. Marigari, imari ingana kuriya wayimennye? Ngo inki? Uretse nza. Ibisakagara. None se iyo Umva. safuriya uyijyanye he? Reka nze nihagarike, ubundi nze ntondeshe umurongo na bene wanyu, mubanze muze mwihagarike mu gihe yigeze aho zari zigeze. Ndaje. Ariko nashatse umugabo cyangwa nashatse igisimba? Umuntu w'umugabo aragenda akihagarika mu mabido, akihagarika mu masafuriya koko? Abantu bajya ubu abantu umuntu barababwiye yuko Marigari, ndashaka umbwire Ndimbatino, ndabizi ari muri iyi nzu, niho yitinditse. Niba yihishe no mu musarani, ugenda umuzamuremo. Niba hari umwobo mwacukuye, umubwire uti vamo. Niba ari no mu ndake, ngewe turabonana pe. Mubwire azanyishyura amafaranga yanjye, Marigari. Wese kandi mupfuye iki? Umva, reka nkubwire ukuntu ibintu byose bigenze, urumva? Ndakumva. Ndimbati yaje iwanjye, urumva? Ndarangura inzoga, arabizi, ikaziya uza amafaranga umuntu yungukamo, ntabwo yungukamo amacupa arenze abiri. Araje abinkoza inshuro, iyi ni inshuro ya kabiri. Araje anyweye icupa rya mbere, yatse irya kabiri aranyoye, yatse irya gatatu aranyweye, irya kane rigeze mu ndi basigayemo intama ebyiri, arihagurukishwa buhoro buhoro ngo agiye kurira intwari. Nanjye ubwo ngubwo nanduriye amacupa yamazemo, njyanye mu nzu, hasigayemo intama eshatu mu ndiba. Ndimba atahaguruka agende yombomba buhoro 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 buhoro, ngire ngo agiye kwihagarika, nanjye nandurure ya macupa yamazemo, urumva? Nsigamo rya rindi ririmo intama zingahe? Eshatu. Noneho ndasohoka, nsohotse, kuko ibyo bintu abinkoze kabiri, nsohotse ndavuga nti: ariko uyu muntu uko atinda agiye he? Mba nkase muri iri ntwari kureba, ngezemo, reka da, nkubita igihwereye, nta muntu urimo. Ndasohoka nti: ntabwo mumboneye Ndimbati? Batasohotse aho ku gipangu. Musohoka inyuma ku gipangu, ndeba hirya, ndeba hino, mbura umuntu. Mbajije abantu bati: Ndimbati yirutse iryiriye. Mba nanjye mfumyemo, ndamukurikiye, uri kubyumva? Ndagutega amatwi. Ngeze hamwe mumanukira ni nta Ndimbati, ati: amanutse aha. Nkurikira icyo kirari, ngeze hariya bati: agiye iwe. Nkurikira ahangaha, Ndimbati ari mwahangaha. Mubwire aze ampa amafaranga yanjye, niba bitabaye ibyo aha ngenda harwana umuhenererezo, ijoro nirishaka riturengereho, ariko arampa amafaranga. Nintajyana ibati ndajyana urugi. N'ubundi wivunika, ari kwihagarika mu isafuriya hano mu ngo nzu. Ngo iki? Mubwire rero asohoke, ndarangura. Ndimba! Ndimba, sohoka umpe amafaranga yanjye, mba narangura. Renda ikiranure n'umuturanyi. Soni. Ariko nkawe uje hano gukora iki? Nkawe mbanje hano gukora iki, Ndimba? Nta soni? Ntese unyiruka inyuma kubera Iyi iki? inshuro ya kangahe? Ngo iki? Uje hano kugira Ndimba, ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko ndangura. Niba ubizi neza, umbwire ngo mu ikaziya habamo amacupa angahe y'inyuma? None se uje kuri depo? Hano ni kuri depo, uje kurangura? Ntabwo mba naranguye se? Ariko ni gute ushaka kujya unyicisha ubwenge, ukantwarira amafaranga utanyishyuye? Njye nkuseriva inzoga, nurangiza kunywa ugenda wirukanka uzi ngo urancitse, ko uba ushaka kunyambura. Hanyuma se Inshuro ya kangahe? ukubujije kunguka se ninde? Hari ukubujije Inshuro ya kangahe se ushaka kunyambura wowe? Nkwambura gute se? Ngo iki? Ariko ndimba, ubwo bwenge ubona mbubuze njyewe? Ugize utyo, unyweye icupa rya mbere, unyweye irya kabiri, unyweye irya gatatu, unyweye irya kane, uracarembye buhoro buhoro, uracarembye ngo ugiye muri iri ntwari, ntugiyeyo, uraje uhise wiruka umanuka ahangaha. Ariko Ubu se uranya aka si akagara? Akagara. Niba narinje kwihagarika iwanjye. Ibyo ngibyo nabyo biba ikibazo. Kwihagarika, Ndimba, uba umanutse ruguru iriya, uraturumbuka, urakata, ukata hirya, ukata hino, uje kwihagarika hano. Ariko Ndimba, wajya ureka kubeshya koko? Twese ko turi abagabo, ku bwenge tubufite koko, urancuka. Uvuye ruguru iriya, tururururururu, urakase, urongera urazengurutse, uramanuka, uturururu, uje hano. Wari uje kwihagarika iwanjye se nta musarani uhari? Umusarani se uba ugira ngo nishyure kabiri se? Wishyura. Uba ugira ngo nishyure kabiri? Iwanjye ntabwo hazi, Marigari? Ntabwo wahankwereye? Wishyuza keretse niba byashyizwe. Niko. None se ntabwo wahanywereye? Narahanywereye kenshi None cyane. se umusarane wanjye njya mwishyuza kabiri? Hari umuntu ubaho wishyuza? Hanyuma reka nkubaze, uba ugira ngo nishyure inzoga, hanyuma nishyure n'imari yanjye n'inkari? Imari? Umva. Imari. Hanyuma se wihagarika Umva. diyama cyangwa ni gaseke? Ahubwo si diyama gusa, nta nubwo ari ni diyama, ikaba na zahabu, ikaba na gasegereti, byose bikomatanye. Ngo iki? Urumva, muzi neza ko inkari zisigaye ari imari. Uzi ko ijerekani ari 1000? Ku buryo kubera ko ari inote y'1000 umanuka ruguru iriya uvuga ngo uje kunyara hano? None si ubucuruzi, wowe ko ucuruza? Ariko wabonye imari koko. Ubu reka nkubaze, Papa Sava, ubu ngubu uri umuntu wihagarika neza, ukihagarika neza mu gihe gikwiriye, ndetse wagira amahirwe ukagira n'abashyitsi benshi, mu cyumweru waba ufite amabido angahe? Ubwo ni ibihumbi bingahe? Waba ufite amabido angahe? Wa muntu usanze benda kumbyaza ngo iyo mari umugabo yarajyajya mu ibido, arangije yuzuzamo inkari. Njye sinanamenye uwo navuze n'abana n'ibiki. Ndangije uyu munsi mbibonye, mfata ibido ndayoza, ariko arenda kunkuramo nk'umwuka ngo namumeneye imari, namumeneye imari. Ariko se ntagukuramo Ibido, umwuka? isafuriya, Wowe ufata ibyo ubonye byose, ufata ibyo ubonye byose ukagenda umena. Kuki utabanje kumbaza? Ubu amafaranga umpombeje uzi uko angana? Mbabarira umbwire koko. Ariko Wabona se umwanda wowe nk'utabaza. koko wabonye imari ku buryo umuntu w'umugabo w'igihagararo kingana gutyo ujya kwihagarika mu ibido no mu masafuriya batekamo? Ariko ibyo ntibikureba kuko ni ubucuruzi. Bitandeba ariko. Wowe ko ucuruza se, ko ucuruza? Ncuruza. Ese kuki mwanga ko abandi bacuruza? Ncuruza umwanda? Ncuruza umwanda? Ni uko ufite akamaro. Ariko nkubaze, Ndimba, koko ndashaka kukubaza ubu, kubera yuko ibintu wumvisha ngo ni imari pe, ubu umuco uratakaye, icyari umugabo ubwanwa buragiye, uhindutse umwana nawe utagira ubwenge. Nicyo ushatse kuvuga? Uba ushatse kuvuga ngo tubyihorere, ubucuruzi buba ubucuruzi. Wabonye ubucuruzi bw'inkari, ubwo birarangiye, ibintu byose ugiye kubyangiza. Tekereza nk'uwaza ahumagira, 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 afite inyota, akagwa kuri izo nkari, akaba aranyweye. Ubwo koko akanywa uwo mwanda, urumva kitaba ari ikibazo? Akanywa nyine we, ahubwo se sinumva ngo zibamo n'umuti? Ubwo nyine naba naramusabikiye. Akaba anyweye umuti, mbese ukaba waramusabikiye. Hanyuma akaba awunyweye ku yihe dose? Arimo kwivura iyihe ndwara wowe ubizi? Tubwire dogiteri Ndimbati, farumasi ya Silivesitiri, nsobe mu mabido. Arewe! Ariko nk'aka kagabo k'ubunwa bubi busatuye kirirwa kadondobekanya kavuga ubugambo, wowe ibyo ngibyo birakureba? Bitandeba se? Ntibindeba, birareba wowe. Niyo ntuza yawe ugenda ucomeka mu mabido se. Ariko umuntu w'umugabo, ese ko numva ari ibisukikara? Ubwo bibaye na bya bindi bikomeye bya solide, nabwo wavuga uti nuko ndi bubigenze? Niko wavugara? Ubwo se byajya ubishyirahe? Mu cyungo, mu isafuriya, mu ijerekani, mu ibase, wabishyira mu ndobo, wabishyirahe? Ariko tuvuge ko wabonye imari, ubundi byo ntabwo wabigiramo umuco. Mu muco wo mu Rwanda, kwituma mu ibase, kwituma mu isafuriya, umuntu w'umugabo ushaje nkawe, ubwo se abantu rero bizagenda bite? Ese Ndimba, reka nza nkubaze noneho. Ubu ndimo ndakubona wabonye imari ishyushye, noneho ugurishije ijerekani imwe icyumweru kimwe, ugurishije indi ikindi cyumweru, ugurishije indi ikindi cyumweru, uravuze uti noneho ndashaka kunguka menshi. Ubu uzatangira kubungana amabido rero, ugenda mu nzira nubona umugabo uti bose ntabwo mushaka kwihagarika, ngo mwihagarike muri iyi jerekani. Nubona akana ku gihuru hariya uti we bika izo nkari, umva we bika izo nkari. Nikajya kwiruka uti woya ngwino uzinyaremo hano ndi kuzikusanya. Umugabo w'inda n'ubwanwa burimo imvi n'umutwe ungana utyo, n'ubwenge wakabaye ufite, n'abana ubyiruye, n'amashuri wakabaye ubarihirira, wakubatsira intwari cyangwa ukubaka ikibumbiro zajya zuzuramo, bakajya baza bakazidaha, ariko ntushyire mu bikoresho muvomesha, mutekeramo. Ese ubwo indwara muzakuramo muzazikirara? Mpereza amafaranga yanjye nigendere, mpereza amafaranga yanjye. Mwe mama mushaka gucuruza mwenyine, ayo magambo hari ikindi uyavugira? Nzanira amafaranga, areba vuba vuba. Reka nze nkishyure kagende. Uravuze nawe ntugaseke. Wowe uraririmbye.